kuva abantu benshi bamumenya mu Rwanda ndetse no muri Afrika nzima. Bamwe ntibatinya kuvuga yuko yari umwe mu bakobwa bakunda gusetsa cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko na cyane mu ndirimbo ze. Abijuru Sengiyumva Valentina, umukobwa wakoraga akazi ko mu rugo muri Kigali, n'akazi yaragezemo vuba cyane kuko aranafite impano itangaje cyane. Yari umukobwa arumaze kwigara imitima ya benshi mu bakunzi b'umuziki hano mu Rwanda no mu karere bitewe n'amagambo Dore Imbogo, Dore Imvubu, Dore Impara, n'amagambo ari mu ndirimbo yananiwe kuva mu mitwe y'abantu benshi mu Rwanda no muri Afrika nzima. Sengiyumva Valentina cyangwa se Vava kuko bakunze kumwita, yari umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 20 n'ishyira 25 y'amavuko, ariko yavukiye mu karere ka Nyamasheke mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda. Nkuko nawe ubwe yabyivugiraga, yakuriye mu buzima bugoye ari nabwo bwamwerekeje inzira y'i Kigali. Iyo wumvishe Nyamasheke ku muntu uri i Kigali Iburasirazuba no mu majyaruguru, uhita wumva ko ari ahantu kure cyane. Aho utekereza mu mutwe wawe ko kugira ngo uhagere ugomba kwambuka ishyamba rya Nyungwe byanze bikunze kugira ngo wihute nta yandi mayi ruciyemo. Icyakora uteze indege byo birumvikana ni hafi cyane. Mu karere ka Nyamasheke niho Sengiyumva Valentine yaturutse aza Kigali. Yaraje kwishakira ubuzima, ariko hanini cyane aje kureba Edouard Bamporiki wari umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco, ngo ari nka musaza we na cyane yuko bafitanye isano ya hafi. Nk'uko uyu mukobwa ubwe yabyivugiraga, Vava akigera i Kigali yahamagaye Edouard Bamporiki kuri telefone ntibyakunda yuko amufata. Gusa ariko ntabwo yacitse intege, akomeza gushakisha aho yaba kugira ngo abe yamubona. Yaje kubona aho Bamporiki atuye ajyayo, ariko hageze abaharindira umutekano banga yuko yinjira. Icyo gihe yavuze yuko nyuma yo kubona ko ubuzima bugiye kumucangira i Kigali, yaje gushakisha undi mwene wabo nawe ubi Kigali witwa Marcel ukora kuri RBA, ariko nawe ntibyakunda yuko amugeraho. Yisagana akazi ko gukora mu rugo na cyane yuko atize. Mu gukomeza gushaka akazi ko mu rugo, nibwo yageze ku mugabo wa Mukantagara Imakere uzwi nka Raila, amwemerera akazi. Uyu mugabo yabwiye umugore we Raila ko yamuboneye umukozi, maze amuhuza na Vava barahura baraganira bamuha akazi ko mu rugo. Nguko uko Valentina Dore Imbogo yabonye akazi ko gukora mu rugo. Yari umukobwa arumaze kwigarura imboga nkoranyambaga mu Rwanda. Raila aganira n'inyarwanda.com yavuze yuko mu kiganiro cyose yagiranye na Valentina ariwe Vava ngo nta jambo yumvisemo, kuko ngo yamubwiraga ibintu byinshi kandi bigoranye birimo ko ari mushiki wa Bamporiki ndetse ko na Maurice bafite icyo bapfana. Icyo gihe Nsengiyumva Valentine wari umaze kuryubaka nka Vava yabwiye inyarwanda.com ko ari umunyempano utangaje kandi ufite indirimbo nyinshi, ahubwo akaba yarabuze uko azikora muri studio kubera akazi ko mu rugo kamutwara umwanya munini cyane, ngo ntikanamwinjirize cyane ndetse yewe n'ibikorwa bye muri rusange bikaba byaradindiye kubera kubura umwanya. Ni gute Valentine yisanze Kigali ariko uyu munsi wa none akaba ari umukobwa wongeye kugwa aho nubundi yaboneye izuba? Mu gushaka kumenya icyo Raila umukoresha wa Vava abivugaho, icyo gihe ibinyamakuru byanditse inkuru byinshi cyane, ariko na cyane ikinyamakuru inyarwanda.com ari nacyo nkesha ibi byose, ngo babajije icyo ateganya gukorera Vava ku buhanzi bwe. Avuga ko ngo cyari gitangiye gutekerezwaho ari ukuzana undi mukozi wo mu rugo, ngo kuko bari bamaze kubona impano iri muri Vava bakaba bari biyemeje kumushyigikira kugira ngo akore ibintu bye yisanzuye, ariko nubundi akiba mu rugo iwabo. Icyo gihe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye by'umwihariko Twitter ndetse na Instagram, uyu mukobwa uzwi nka Vava yaranafite izina rikomeye cyane nyuma y'uko abakoresha izi mbuga bari batangiye guhererekanya ku bwinshi foto ishushanya uko mu bwonko bwabo hameze mu gihe cy'iyo minsi, aho bagaragazaga ko nta kindi bari barimo baratekereza usibye Dore Imbogo, Dore Impara, Dore Imvubu n'ibindi. Ntabwo yari umukobwa wanditse izina imbere mu Rwanda gusa, nigeza no kubikomozaho. Ni umwe mu wigaruriye imbuga nkoranyambaga za hano mu Rwanda, cyane cyane urwa YouTube. Vava uzwi nka Dore Imbogo yarakomeje no gutangaza abanyayuganda kubera ubuhanzi bwe. Muti byagenze bite? Ubundi ni umunyarwandakazi Nyiransengiyumva Valentine uzwi nka Dore Imbogo nk'uko nabivuzeho haruguru. Izina yahimbwe nyuma yo gushyira hanze indirimbo yamutumbagije ku mbuga nkoranyambaga izwi nka Dore Imbogo, Dore Imvubu. Yarakomeje kandi no gusetsa abanyayuganda kubera amashusho magufi yarimo araherekanwa muri Uganda aririmbiye indirimbo ngo Dore Imbogo. N'amashusho magufi ya cyane Vava aririmba indirimbo ye Dore Imbogo yasangijwe n'abantu batandukanye muri Uganda, maze igitangazamakuru Big Eye kiyashyira ku rukuta rwacyo rwa Instagram.
hejuru ku mashusho bandikaho ngo numuhanzi kazi w'umugace ka Uganda kazwi nka Ntungamo. Abatari bakeya bahise birukira ahatangirwa ibitekerezo. Abenshi mu batanze ibitekerezo bagaragazaga ko basekejwe cyane n'aya mashusho ya Vava uzwi nka Dori Mbogo cyangwa se na Dori Mpara. Witwa Austinke 0712 yahishuye ko uyu mukobwa akomoka mu Rwanda. Hanahina 27 we yatangaye cyane agira ati bano bakobwa rwose. Umutoni Ivete yagaragaje amaranga mutima maze ashyiraho emoji aseka. Valentine wamenyekanye nka Vava yatangiye kumenyekana igihe yaravuye iwabo mu burengerazuba bw'u Rwanda akajya gukora akazi ko mu rugo I Kigali nk'uko nabivuze haruguru. Icyo gihe yatangiye kugaragaza ko ashoboye kuririmba. Ku ikubituro yashyize hanze indirimbo Dori Mbogo. Uburyo iririmbitswemo nabwo bwatumye igarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga. Mu kiganiro Vava yagiranye na KT Radio hari mu mwaka 2022 yavuze yuko yishyize hanze kubera ko akunda inyamaswa. Ari nayo mpamvu muri iyo ndirimbo agaruka cyane ku nyamaswa zirimo imbogo n'impara agira ati Dori Mbogo, Dori Mvubu, Dori Mpara, uhuhu uhuhu. Iyi ndirimbo yamubere icyambu cyo gukundwa cyane ku mbuga nkoranyambaga zirimo X, Instagram, TikTok ndetse na YouTube. Nyuma yashyize hanze izindi ndirimbo zirimo Ingoma, Iroma na Mapenzi yafatanije na Emmy. Urukuta rwa Instagram rwa Big Eye rwatangaje abantu rwandikaho ko Vava ari uw'intungamo mu gihugu cya Uganda. Hari yace w'iminsi itari myinshi cyane uyu mukobwa ukomoka mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda bitangajwe yuko arwaye bikomeye cyane, ariko kandi bikavugwa yuko ngo yari yararozwe. Nubwo kugeza magingo aya ngaya tutakwemeza niba koko Vava Dori Mbogo yari yararozwe, gusa ubwe atangaza yuko yararimo aribwa umubiri wose. Navuga yuko ari igihombo gikomeye n'icyo gikomeye cyane ku mbuga nkoranyambaga, ariko kandi cyane no mu Banyarwanda basetsaga cyane. Uyu mukobwa yari icyamamare. Mvuze yuko yari icyamamare ku mbuga nkoranyambaga ntabwo naba mbeshye, kuko yamenyekanye nka Dori Mbogo. Iri zina biragoye yuko rizava mu mitwe y'abantu. Ni umukobwa upfuye azize uburwayi yaramaranye iminsi ubwo yarazanwe mu bitaro bikuru bya Kibuye aje kunyuzwa mu cyumba. Aya makuru y'incamugongo yamenyekanye ku mugoroba wa kuri wa gatandatu tariki ya 27 Nyakanga 2024. Uyu mukobwa wari warabaye ikimenya bose ku mbuga nkoranyambaga yapfuye kuri wa gatandatu ku isaha y'isaa 10 z'umugoroba. Aya makuru ikinyamakuru Bwiza cyamenye gikesha umukozi mu bitaro bya Kibuye. Nuko ngo azanwe kuri ibi bitaro n'imodoka yigenga akagezwe mu mbuga zabyo ari gusamba. Bagerageje kureba uko bamugarura mu buzima ariko birananirana. Dori Mbogo wari umaze iminsi arwari mu bitaro bya Kibogora mu karere ka Nyamasheke yari yatashye mu rugo bamusabye kuzajya guca mu cyuma akabapfuye ubwo yaragiye kujyanwa kunyura mu cyuma. Mu minsi 10 ishize nibwo byamenyekanye ko Dori Mbogo ari mu bitaro aho yatangaje yuko arembye. Icyo gihe mu kiganiro yagiranye n'umuyoboro wa YouTube w'Urugendo TV Dori Mbogo yumvikanye ari mu buribwe. Yatangaje yuko arwaye igifu ndetse n'umutwe byamurembeje akaba atarabashaga kweguka aho yararyamye mu bitaro. Yavuze yuko agifatwa n'ubu burwayi yari mu mujyi wa Kigali gusa agiye kwivuriza mu bitaro byaho kwa Nyirinkwaya mu Buryogo. Asanga bimuhenda cyane ahitamo kujya mu bitaro bikuru bya Kibogora biri hafi iwabo kugira ngo byorohere abiwabo kumusura. Ndetse kandi Dori Mbogo yashimiye abari bakomeje kumwitaho bamusengera ndetse banamwohererezaga ingemu. Muri iki kiganiro kandi niho yanaboneho gusaba imbabazi abantu bose yabarahemukiye aho yagize ati nintagaruka I Kigali muzansabira imbabazi abo nahemukiye kandi nintagaruka muzansezere neza. Imana imwakire mubayo.